Iki cyemezo gifatwa ibarwa nange nayibuge nimugoroba ariko ndabona igira mu mwiherero bagomba ko arabiganiyeho ushobora kuzakibaza umunyamabanga mukuru secretary general cyangwa se umunsi mwawe na president azabasobanurira neza ntabwo nasubiza precision ntabwo ni muri position nziza yo kugisubiza ariko mushaka aviyange personnage ko twebwe tuyobora federation twe twasabaga na batatu kugira ngo abo bana nabo bafite bategereza gukina football babone umwanya wo gukina aho kugira ngo bagume mbese barebera abo banyamahanga gusa nabo bakine batinyuke kuko burya umukinnyi ukinye match ni kuvuga match officiel atari imyitozo niho utanga 70% bw'ubumenyi bw'umupira gihani ko gikora mu myitozo usanga abantu bagarukira kuri 30-40 imyitozo burya ni nko kugira ngo ushyushye abantu ariko muri match ni gutanga agateke iyo udakina match rero ntabwo uzamura bwa bumenyi ntabwo uzamura za mbaraga ntabwo cyagira ntabwo hari match 20 cyangwa 15 ntabwo bihagije cyane cyane hanyuma rero uyu mubare uraza gufasha ikireyo sport na APR zigiye kudusohokera uraza gutanga izihe mbaraga mu mavubi twabuze mu musaruro ngo tubone byibuze mu myaka iri imbere ibyo gusohoka club zo bari bakeneye kuzamura urwego ndi kuvuga rayon sport cyangwa APR zadusohokera amakipe yo hanze menshi nka buriya ayo bazahura usanga benshi harimo abanyamahanga nigeze kujya muri Sudani ifite atrako nari muri excom ya Sekafa igihe atrako yazanaga igikombe cya Kagame Cup nacyo gikombe duheruka icyo gihe nari ndiyo nasanze muri Elmerick umukinnyi bari bamaze kugura miliyoni 2 y'amadolari muri Elmerick muri Sudani ibaze icyo gihe za 2010 hejuru iyo ngiyo 2010 yari itaragera urabyumva ukuntu baba bashyizemo amafaranga menshi miliyoni 2 z'amadolari umukinnyi w'u Nigeria miliyoni 2 z'amadolari ikipe yo muri Afurika twebwe turacyavuga ngo twaguze abakinnyi ni byiza reka tubarebe mu kibuga icyo bagiye gutanga abana bacu babigireho abo ngabo bashoboye kugura ariko nanone ntitwibagirwe ko tuzagira ahantu ikipe nasiyonali nayo tukayikenera n'ababana abanyarwanda nabo bakazamura ni ukuvuga twajyaga dufashwa cyane kubona abakinnyi n'abakinnyi bakuriraga mu isonga muri za akademi isonga ntabwo ikiriho akademi zigenda zitanga buhoro buhoro buriya hari akademi zitanga abakinnyi zirahari ariko nabo ubuhanzi bavuyeyo ugahura n'umwana uvuye mu ntuza muri akademi nanone tuzasaba ko abatoza bagenda babitekerezaho ariko abatoza bashobora kuganira n'umutoza w'ikipe y'igihugu ura niwe ugomba kureba ukuntu ahuza igitekerezo gishyashya n'abakinnyi bacu azakenera kuko niwe uzakenera cyane cyane abana bavuye muri ikipe nasiyonali bakuza gukora muri ikipe nasiyonali kugira ngo igihugu cyacu tutazongera kujya dutsindwa 5 nk'uko kera byabagaho muri za 80 na kangahe tukaba tugeze aho tutsinda 1 cyangwa 0-0 cyangwa 2-2 ariko iyo ubasizemo nyine na experience dahari atakina match ushaka gusiku igice cya mbere kirangira ukubise 3 cya kabiri kubita 3-6 bikaba bigezemo umupira urihuta cyane cyane ariko wa mugana umuntu yanakwibaza n'impamvu wa mugana iyo mikoranire isa nk'aho igenda bigura intege iyo mikoranire ni ukuvuga ngo y'amaklebe n'abafite ikipe y'igihugu mu nshingano ahanini bihurizwa cyangwa bihurira muri direction technique nationale ubundi DTN niwe ukorodona ibyo bintu byose kubera ko nawe muri mission mu nshingano abafite muri mission abafite mu by'ukuri ni ukugerageza kongera imbaraga no gufasha ekipe nationale kwitwara neza za performance equipe nationale ni uko rudana rero ese kuko twagiye tubibona hari igihe usanga umutoza w'ikipe y'igihugu yagiye kureba match wenda nk'inyamirambo hari abandi bari gukinira ibugesera hari abandi bari gukinira ingoma ntago yahabera rimwe ni ukuvuga ngo n'ubundi abahamagara
ni ba abandi abona aba yabonye ariko hariho uburyo bwo kubakurikirana binyuze mu mikoranire myiza na ma club akabusaba uburyo bakinyi bagiye bitwara akaba icyo kintu cya evaluation amanota ese umuzamu yitwaye gute yakoze yakuyemo imipira yakoze save zingahe ese uyu mukinyu kina hagati yatanze imipira ingahe wenda yavuyemo ibitego uruhare rwo rwabaye uruhe mwataka gutyo ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo haba iyo mikoranire n'umutoza w'ikipe cy'igihugu akajya abona izo raporo ngira ngo hari ibyo hari cyo bimufasha muri selection mu guhitamo abakinyi ariko biri base cyangwa bishingiye kuri statistique cyangwa se ku mibare ifatika ariko bidakorwa byanze bikunze harimo icyuho kandi kitari ngombwa Hanyuma president nk'umuntu bagiye mu mupira wo mu Rwanda abanyamahanga bazamutse babaye batandatu byanze bikunze ama equipe azatunga ari abarenze batandatu kuko batandatu niwe wajya mu kibuga niye namwe bagira ama equipe mu gihe bazaba giye kureba uburyo yagura abo banyamahanga kuko uko wagura umukinyi uri muri shampiyona mu Rwanda kuba mukurikiye naga ariko wenda ukurikiye uwo hanze bisa kwitonda byanze bikunze isoko ryo hanze riragura kurushwa umukinyi abari mu Rwanda ama equipe yitware gute mu bijyanye no gutunga abanyamahanga no kubazana tubona n'ibirego bimwe na bimwe by'abakinnyi bagenda bariga ama equipe bajemo ibyo babaye n'ababyemereye n'ababyemerewe bariza ama equipe atanze amafaranga y'umurengera ama equipe itwari gute mu buryo bwo gutunga abakinnyi b'abanyamahanga ndetse no kubavana mu bihugu byabo bazana mu Rwanda murakoze cyane harimo ibintu byo kwitondera cyane kuko iyo uguze umukinnyi w'umunyamahanga ari izindi nzego ucamo kugira ngo umunyamahanga azakugereho noneho FIFA yashyizeho ibintu byinshi bidefanda bifasha abanyamahanga kugira ngo umuntu aje gukina ntaze ngo asange waramurereze cyangwa aramubeshye ejo twabivuzeho turatekereza kuzashyiraho amahugurwa y'abayobozi b'amakipe cyangwa se abantu bashaka kugura bakabanza bakamenya amategeko ari ku ruhande kuko nk'ubara amakipe mu Rwanda afite ibirego nubwo batangiye kubyishyura ariko bitagombaga kubaho iyo baba bazaye amategeko hakiri kare bafate ibyemezo bihuse mbere kugura umukinnyi rero urabanza ugakurikirana ugasaba video ukareba umukinnyi yakinaga hehe yakinaga gute ukamenya amakuru ye yose ni ukuvuga nk'umukinnyi uguze ubungubu wagombye kuba umaze hafi amezi atandatu umukurikirana uzi uko yitwara mu kibuga ikindi kandi ugura umukinnyi bitewe n'ahantu ukeneye ufite muri ikipe yawe ufiteho ikibazo inyuma muri defense cyangwa se hagati cyangwa kuri attaque none karambagiza hirya no hino ikintu mumaze kubona nuko abanyarwanda baritunda bagashaka abakinnyi abanyamahanga beza ntabwo navuga ko ngaho tufite ikibazo hari ikibazo ikibazo ni kwa kundi agura ntarangize cyangwa se amasezerano akamwohereza undi ati kontara namaze kwishinya none wanyoreza atike undi ati rumurangura ngwino tubikorera ngaho tike y'indege bakananiranwaho kuri tike y'indege kandi akabwira uko yamuhaye kontra iyo yamuhaye kontra rero umukinnyi aba yabaye iwawe iyo ataje gukina ahita kurega ati ikipe kanaka yaransinyishije ntiyankoresha FIFA igahita ivuga ati mubanze gukemura ikibazo mwishyure uko twebwe dutanga lisansi ibyo byose turabireba nta madeni ufitiye abakinnyi runaka ariko iyo amaze kuba umukinnyi wawe basanga harimo iryo deni baramubwira ati reba ukuntu muvugana murangije iki kibazo kitarajya kure ntikigera kure niyo twaguha lisansi dushobora kwambura lisansi kuko FIFA yo ntabwo izatuma ukina hari ibibazo murabizi murakurikirana umupira w'amaguru umunsi ku wundi hari ibibazo bihari birangira ari uko amafaranga asohotse kandi ubukinnyi ntacyo yakomeye atarangize ntangara aho rero dushaka kuzategura amahugurwa noneho abantu bagura n'abamanaja cyangwa abaperezida b'amakipe bakaba baza umuntu akabahugurira mo ngaho akabwira kuri uru rwego mujye mumaza mwitonde mushishoze ndumva sinzi ikibazo niba ari ikindi nicyo yaravuze uburyo nyine bagomba gutungwa n'aya ma ekipe ntibagirane ibyo bibazo byose warugarutse ahubwo wenda mu munota umwe amavubi ari buze kungukira iki muri ibi ngibi nibyo navugaga abana bagomba kureba ukuntu abanyamahanga bitwara uko bakabatinyuka bakabegera bakabaganiza bakabakuramo experience ntabwo ari ukureba gusa no kubaganiza nk'aba tuvuge nk'umuntu uje gukina muri izo za reso by the way nashaka kubabwira ko
nka Rayon Sports isanzwe ifite abanyamahanga benshi ni kuvuga nta kintu gishyashya kirimo kuri uwo mubare wenda ushobora kongeraho umwe cyangwa ntawongere ushobora no gukirisha abanyamahanga batatu no kuvuga ntuzarenze batandatu ntabwo tuzakwemerera.